Mbese waje kumara iki hano? Hanyuma wowe waje kumara iki? Njyewe wantumiye. Ninde wagutumiye? Murenzi. Murenze muraziranye? Eh, turaziranye. Wowe se muraziranye? Usibye no kuba tuziranye, ndi umugore we. Njye rero ntabwo ndi umugore we. Ndaguhamagara akubwira ngo iki kuri telefone? Yambwiye nyine ngo nze tuganire, sinzi icyo nshakira. Ko muganira, ko numva bihuye se n'ibyo yambwiye kuri telefone njyewe? Sinzi nyine, ubwo ni ugutegereza tukumva icyo dushakira. Ntacyo, reka tumutegereze, tumutege amatwi. Umva rero mbabwire mwakobwa, ikintu bahamagariye uyu munsi, imitsi afite anniversaire. Ndashaka akigera hano duze tumumenaho amazi, tumutungure. Keke iri he se? Keke, ibya keke wowe biretse, we mubanza mukore igikorwa mbabwiye, ibindi bya keke biraza nyuma. Ako mugabo, uzi ko unsetsa. Nese ubu wafeta anniversaire nta keke ihari, nta cyo kunywa, ntaki, ngo anniversaire? Se mwe mwabikoze ibyo mbabwiye, ibindi ko muri buze kubibona, mwe munyizere gusa. Ese ubundi yagize imyaka ingahe? Imyaka se ni nka 27. Ariko wagiye ureka ko ibyo muri runo ngo mbizi, wagiye ureka ko mbazi. Ubwo wari kugira ngo umuhemukire, hanyuma azavuge ngo ni twe tubikoze. Reka basi ibyo tubyihorere. Noneho sasa reka mbereke ikindi kintu dukora. Tugiye gukina umukino bita action vérité. Urabizi n'ubundi wowe uvuze ko ibya hano bizi ko haba mwiryana. Ni umukino uri buduhuze, ugatuma mbese ibibazo byose dufite hano, wowe uri chéri wa Mitsi, uru ni chéri wanjye, ku buryo nyine duhura tukaba umwe, twe kuzajya duhora turyanye n'amahoro agahinda. Sibyo? Hari icyo bitwaye? Babita action vérité. Ubu se bawukina bate? Ukuntu bawukina rero, nzajya nkaraga icupa, cyangwa se umwe muri twebwe arikarage. Uwo umunwa w'icupa werekezaho azajya akora ibintu bibiri: kuvugisha ukuri ikintu cyose bamubajije, cyangwa gukora igikorwa bahisemo kumukoresha. Ni ukuvuga ngo niyo nk'urugero, nimba ari agisiyo dushobora guha nk'urugero, tukagenda uhobere ruriya rugi, ugahita ugenda ukaruhobera neza nta mwiryane, nta kibazo kimwe ko wakoresha n'ikindi. Cyangwa se nimba bakubajije ikintu cyose bijyanye n'ubuzima bwawe, uko wabayeho kugeza uri umukobwa, uri umwana, ibyo wibuka byose, ariko wumva uvugisha ukuri, tukakikubaza ko uti ni gutya byagenze. Ushobora kugira ibyago nkakubaza nk'ikintu nzi neza, nzi neza ko ikintu cyakubayeho, ukabeshya. Ni ibiti byinshi cyane. None se ubwo we niri kurebaho? Nanjye murankoresha ibyo mushaka, ariko bijyanye n'amabwiriza. Ni ukuvugisha ukuri ku kintu bakubajije cyangwa gukora igikorwa bakubwiye gukora niba kuvugisha ukuri bikunaniye. Turi tayari? Ndumva uwo mukino njye nabirenze. Reka mpamagare Imitsi noneho turebe. Muhamagara banguke, mfite amatsiko ahubwo. Allô Mitsi, urisha banguka, banguka, mubona gushaka iminota 2 rwose umugezeho. Sawa sawa. Reka Mitsi. Aha. Ah, Mutoni, sasa ni wewe uri tayari kuvugisha ukuri? Tayari. Uri tayari? Uravugisha ukuri cyangwa urakora gisibo? Ndavugisha ukuri. Serious? Ah. Okay, nubeshya urakubita shoti hariya za byeri. Sasa wa munsi nza nkasanga uri mu cyumba na Mitsi, mwarasambanye cyangwa ntimwasambanye? Nyine umukobwa bari mu kumwe nka gutya tumeze, turi mu buriri, umuhungu atangira kujya afata umukobwa akamukoraho nka gutya, akazamukaho amukoraho. Ese kuri murabinkorera? Ndi kugira ngo mbikwereke. Ndi kubyumva naribishe. Noneho akajya amukoraho nka gutya, aramufata agiye kumwurira nka gutya, babazimije itara, urumva akajya amuha, ah ah, urumva noneho muri ako kanya. Ntabwo byabaye, uretse ko byari kuba, ariko kubera wahise uza ntabwo byabaye. Muto, ndagira ngo sasa umbarize uwera. Ngiye kubaza, uravugisha ukuri cyangwa action? Action. Aha, soma murenze. Nigera sha. Musome, musome. Sana sharu. Oya. Wapi? Wapi? Shoti yihuse, shoti. Hano shoti zirahari rwose, ugura amashoti. Shoti yihuse. Ako ni ka polisi mbere karakumira umutwe. Shoti. Sawa, bakukuye. Aha twagiye. Hey. Ngiye kubaza n'imitsi. Ndakwita mitsi kunda. Mitsi sha. Umva rero mitsi. Ntuzane ibyo kumbe cyangwa ugire gute. Uravugisha ukuri cyangwa urakora gisera? Uravugisha ukuri. Njye nta bwoba mfite ariko. Wa munsi nza hano nkagusangana na chéri wanjye wamukoreshereza uko arimo ararira utabeshye, ntabwo wamusabye ku bintu. Subiza. Uzi ko wagira ngo ndi ipunda y'iwanyu wowe. Ntatanagusabye. Unsaba ibiki? Reka mbumubwire. Unsaba ibiki? Ubwo rero niba utegereje murenzi, icazwa hari umurindire. Ntabwo namusabyeho. Nibyo. Nabyansabye. Okay. Twagiye. Ndapfe none ugamba yaba yaba yaba. Umva, umva murenzi, action cyangwa film? Ubu njye ntabwo isi rwose nk'umukomando, ntabwo njye nta magisi. Umva rero ubwire murenzi we. Kabaye noneho. Ibi ngiye kukubwira, wafata uyu mukobwa mugende hariya mu cyumba mumare iminota, urumva, muri gukora ibintu. Simbizi ibintu muraba muri gukora, ariko nyine urumva, twumve n'amajwi. Nadataka ubwo ntabwo. Yego. Haguruka nyine usanga. Haguruka umaguru. Mfasha rwose. Kino we. Injira sha, injira.